Nyine ngewe ndimo nkubaza, ubundi wowe ufata ute? Hari ibintu mubu arega nasanze uri mwiza, nakuboneraga kure, sinakubonye neza, sibyo? Umupira nyine uje muri ubu buryo, ngenda gato nk'umuzamu nyine w'amateka. Reka reka reka, ufata umupira ukuje imbere gusa. Oya, njye agapira kariya nyine, agapira gaturutse muri kongo. Noneho njye umupira uri kuza uri muri ibi, ngenda mu izamu mpita nihazayo, ngagakubita igipfunsi kimwe kakaba kagiye. Ubwo se mu maguru se biba bimeze bite? Mu maguru nyine Ntabwo ubangamirwa? hari ahantu nyine ujyamo n'abantu nyine kwitoza utuntu. Haba umupira uje nk'ariya mu ruhande wawufata wowe? Nshobora kwirasayo nkagira gutya. Ah, gira turebe. Ntabwo, reka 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 reka, bagutsinde se, hagarara neza bagutsinde turi. Hagarara neza, igitego ndakijya ko ntabwo nakijya njyewe. Fabrice rwose angereza rero turebe umusaruro. Urabona ko rwose. Fabri, siko ubu se ujya ukinana na baganza abangaba cyane abandi? Abangaba. N'abandi, reka turebe turebe. Ah, koko ntaribe, geza hino turebe nanone. Ahubwo ndabona nawe utazi ko ufunga neza, ntabwo ufite isheregura umupira rwose. Bawe uzi ko unyemeje mu gake. Gake ariko gake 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 gake. Ubwo si ufashe utera imbere ute, ugabira bagenzi bawe ute, ugabira bagenzi bawe ute, ukoresha amaguru, ukoresha iki? Ngaho fata turebe, fata turebe. Ongera turebe, ongera turebe. Ah, reka iyo ugiye gutera ushyiramo n'akiyo. None Fabrice, ni igitego, ni igitego. Aya, uranyemeje ako ko ndemeyemo gakeya, sibyo?